Birimo ku mpamvu nyinshi, ku buryo bwinshi. Impamvu ya mbere, ibyo navugaga by'ubukoroni se, ubundi uwakuzanyeho ubukoroni ni uko aba agukunda? Icya kabiri, kubera ayo mateka rero nk'ayo bashaka kubipfundikira, kuko ni nayo yavuyemo n'ubwicanyi, kwica abantu kubera icyo bari cyo. Hano mu Rwanda twabonye imyaka 31 ishize, miliyoni y'Abanyarwanda bagapfa, babifitemo uruhare. Nyuma yabyo rero bagerageje kugenda bahisha urwo ruhare. Urwo ruhare uko baruhisha, baragenda amateka bakayahindura, bakayagira ukundi, ndetse bagashaka kwerekana ko abishwe ari ikibazo cyaturutseho. Ntabwo ikibazo ari icy'abishe, ikibazo bakigize icy'abishwe, ni nko kuvuga ngo nibo babiteye. Ubwo iyo bazanye interuro nk'iyo, icyo bivuze ni ukuvuga ngo barakwibagiza ya mateka bagizemo uruhare, ndetse wowe wo kubabonamo, ahubwo ibibazo bisigare hagati yacu nk'Abanyarwanda, abishe n'abishwe, n'ibyo biri hagati yabo. Niba mubyibuka neza, bigitangira muri UN hari umuntu wavuze ngo ibiriho mu Rwanda by'ubwicanyi, igihe abantu bapfaga, jenoside iba, hari umuntu mukuru cyane aravuga ngo nta jenoside iriyo. Ni nko kuvuga ngo abo ni abaginga b'Abanyafurika bicana nk'uko basanzwe, niko babaye. Abanyafurika baricana, bafata amacumu bakicana, bafata imihoro bagatemana, ni ubuginga bw'Abanyafurika. Ubwo uruhare rwabo bo hanze ruvuyemo, hasigaye ubuginga bw'Abanyafurika, ubuginga bw'Abahutu n'Abatutsi mu Rwanda, ubuginga bw'Abanyarwanda, baba Abahutu baba Abatutsi, ni abaginga baricanye. Ubwo interuro irarangiye, ni uko abantu bagomba bashaka ko, ariko abantu bagomba kubyumva. Niba ariko abantu bashaka ko byumvikana, namwe se mwabijyamo mukabyumva gutyo? Aya, kuko u Rwanda ni urwacu, tugomba kururema uko rukwiye, Abanyarwanda bakaba uko bashaka kuba. Uzabona rero mu binyamakuru n'ubu ntimubibona, ariko mubibona. Njya mbaza abantu bambuka bakajya nko muri Kongo yo hakurya hariya, Eastern Congo, abantu bavayo batubwira ko uko ibintu bimeze ubu muri za Goma, Rucuro, umanuka za Bukavu, mbese mu nkengero z'aho hose, barakubwira ko ubuzima bumeze neza ubu kurusha uko bwabaye mbere y'ibi bijya kuba. Ariko ntabwo ariko buri wese abibona, ntabwo bivuze ko atari byo.